ya Rwanda Premier League watangiye ku munsi wejo hashize kuri Pele Stadium. Ekipe yitwa Amagaju arrive mu Bufundu yakirwaga na Rayon Sport ku munsi wejo, niyo mukino wabimburiye uyu munsi wa gatatu uza gukomeza kugeza kuri iki cyumweru. Amagaju yahirwa gukina na Rayon Sport kuri ari amasaha ihakubitirwa ibitego bitandatu byose kubusa. Ku mugoroba wejo umukino warangiye ari igitego kimwe ku kindi hagati y'Amagaju n'ikipe ya Rayon Sport. Je dumukino ukurikiye cyangwa nawe wakubitanye n'umutuzo w'Amagaju wibaza umutuzo wa ruvuye? Ngenda bamenyesha ko nkurikirana imikino no kubarenza kubera ko ngiyewe nibirenze bansubirizamo. Nicyo mbikundira. Désiré ibyo mubona igiye mu kibazo aho ngibingo byari bibi byari byo. Byiburangi bakaba bansubirijemo. Nkabireba inshuro ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu. Of course mu ndusha ambiance ibihari ni ikintu umuka n'iki, ariko nanjye rwose ntamenya ko mbarusha de petit détail zimwe na zimwe abantu babibaza. So nabikubwiye nti icya mbere I praise amakipe yombi kuri performance ku munsi wa gatatu wa champion, s'il vous plaît. Ngereka nkubwire ndumva nta ekipe muri 16 zihari ubu ngubu, nta ekipe nimwe ntanarebe umukino wayo kugeza ubu, nta nimwe muri 16 ziri mu cyiciro cya mbere. Hari added value aba pro baje muri uyu mwaka bongeyemo imparirwa kurusha. Se rwazireba iyo add iki imparirwa kurusha yabo ni bande izo ni zahe zibaze mu Bugesera niho ziba ziri kuri iki gicamunsi. Eh imparirwa kurusha wari wacaruka wazirebye ejo zikira n'indakare Champions du Rwanda 2013 mu byapa bitwa imariro kurusha byo niko kazina ka. Urafuka babahanga mu kwiruka nka marata ariko bagorwa no kuyisoma cyane. Okay, abahanga mu byapa barabari ucaka gozi byarabanani cyane. Nago barago abahanga muri marata nago babikunda imariro kurusha. So ego nta kipe nimwe ntanareba. Urabibona ko maze kubona ibintu bibiri ishe yakunze kugarukaho cyane. Aba pro muri uyu mwaka niba bakomeje kuri iyi ritme ni byiza, ni byiza kuri ba bakinnyi b'Amavubi, byibura hari icyo babigiraho muri buri mukino urabireba, sibyo? Nka nimugoroba nabonye abantu bamagaje niba ntacyo mwigira kuri papure, ni papure hariya ntacyo mwigira kuri papure, ubwo mwaba mutarimo mwiga. Niba ntacyo mwigira kuri uwo mutoza nka Marilis ubwo mwaba kwiga icyaba ari ikibazo, icyo ni kimwe. Ni kubw'izo mpamvu rero iyo karita yazamutse rero muri football, sibyo? Hari cyazamutse ku ireme, abantu ba mbere sheye baba expose burya ni abatoza, abatoza baba expose shaka umutoza araza akagarika undi ukabibona. Ukabibona rwose, ukabibona tujye muri uyu mukino kujya ariko ukabibona cyane ku mugoroba w'ejo. Désiré wari uriyo, Cheikh nawe wari uriyo. Umuntu yavuga ko Amagaju yabonye inota irikwiye cyangwa nawe Amagaju yashobora kubona n'ibirenze inota arimo bigena na fusionomi y'umukino. Niwe mwari ku kibuga uravye ama okazi baronse kubona bakina na Rayon Sport, nibaza ko inota rimwe ribashimisha kuko ni ekipe ibakurira, hanyuma ariko niyo bari kuronka tatu ntibari kuba bayivye. Turebe gato yoda ntakuce nyemere guce mwiza ku munota 27 nibwo Amagaju babonye igitego cya mbere, navuga yuko cyase nkaho giturisha gitanga n'umutekano hano muri Pele Stadium. Shehe ni igitego cyubakitse, bari bafite je nziza je direct iri direct niba uri kubireba n'imipira ibiri itatu gahita igera mu izamu ako kanya. Après tout le football ni je collectif, ubona ko collective mubona ko bari hejuru ya Rayon Sport na kure yego, même si Rayon Sport avuga ko ama individualité yayo ni meza, regard aritabye ariko rwatubyaye nigeza narabukwa ariko bakirana rwatubyaye wari hehe ntazi ngo byanyeze gute uwo bari kumwe we ari hehe ntago uri umurenganye cyane ni rwatubyaye uya ni rwatubyaye kuko impamvu yagiye kwa Takio Centre nibyo ariko rwatubyaye ntazi ngo mu mugongo we ngo wari ikiri garde. So
rero biratangaje ku mudefensere rero kuri calibre nka Abdul il faut buri gihe kujeta kudey kudeba mu mugongo wa gihari ni giki ikintu yabuze rwatujye ni kintu kimwe gikomeye mu mpira w'amaguru abantu bagomba gutekerezaho umukinyi wese akajya gitekerezaho kora kude mu mugongo wanje hari iki babyita game ready cyenda gucire mu gato mugongo wanje niki kiri mu mugongo wanje gucire mu gato uri mu defenseur kuri experience uri mu defenseur muri surface de reparation kirazira kwibaza yuko ari umuntu aza gukina umupira mu kibanza cyawe umupira wose utegezwa kwishiramo kutegeza kuwukora ntabwo yarenganya Didi habi na gato uje umupira gwatuvya yategeza ku intervena imbere y'abandi bose kandi umupira utarokomeye yari question yo kuvuga ati mu mugongo wanje uriyo ari uwutsinde reka ngwane no kugira ngo umupira ngo clearing nico gituma nabwira ategeza anahindukiye turabyumvikana she aramutse ahindukiye agahagara byo nyina karebaho umupira uva ibintu ni bibiri kuri calibre ya Abdul aida arakora kuri uwo mupira cyangwa se arashyira buriya mu offside ahindukiye tu simplement uhindukira biguha byinshi simplement amago umugongo ntugira amaso ntabwo ubona umugongo icyo ni kintu n'intero yibwirwa bamyugarira inshuro nyinshi umugongo ntugira amaso rwose wamaze gutera haya jado men hari hari umupira hari umukinyi w'amagaju uteruye umupira nari nakwereke ishusho gatoya umukinyi w'amagaju ateruye umupira just wowe rwatubyaye nakini kintu communication urewe uko umupira ntwakugiraho ndikuba jado umupira wakugiraho ni kese yo kure mu mugongo wawe then ukavuga ati ngiye kudiringa rero ni umupira poor defending ejya ni erreur de genesis n'abana poor defending maze kure uri mu mugongo wanje iki gikurikiyeho ngiye kudiringa nura umupira erreur de placement so rero abandi barihuta barakora n'ikimenyimenyi surface de reparation hari nundi waramaze kugira ngo byuza rebe ko ya Jean Fruzi yabyutse nabibonye twemeranye ko mu byukuri ni igitego Jado n'ubundi gikomeza kugaruka kuri febrilite cyangwa igaragaza ko Lyon Sport mu bwugarizi she bikomeza kugaragaza ko atari cyo gice mu byukuri Lyon Sport ifite gikomeye cyangwa cyaba ari cyo gice Lyon Sport ifite cyoroshye ntago wavuga ko yego mitima Isaac no mukinyi mwiza na waru hari kuri mugoroba ariko nanone Abdul isi wakishikomeye cyane ku mudefenseur nkabo abana bakina muza ikibazo cya mitima okay mitima turabibona ari muri etat de forme wimbwira ko abana hamagara tuzagarutse ariko iriya axe irimo des internationaux wimbwira ko urumva mu Emmanuel na Abdul kubera iki n'amafuyi barakina arakumbwira ugiye kumbwira ngo arusha kumbwira ngo umutoza tugenane gakeye yakoze rotation ariko kamemene rotation zitari zitanga rotation ifite ishingiro ariko urumva rotation iteje ikibazo aho Emabre yaje mu mwanya wa mitima urumva ari ikibazo oya kamem ntabwo nabonaga impamvu ku ikipe ya Rayon Sport ko ngenda y'Imana yo mu Centenaire nta gitangaza kirimo muri ya Mediane maybe ahantu wenda wakwibaza Kalisa namvuye kure Jureme kwa dropping umwe kwa musa Ruvumba kajyamo ahubwo gashyiramo umukinyi nka haji wo muri kuruwari Ruvumba yamukize ku muri kuruwari n'ikimenyimenyi wabonaga ko niriya kuruwari yari vulnerable ni nayo yavuye muri ya centre ira kuruwari ibumoso yaganijuru yari turuvaga ari kumwe n'abakinyi babiri n'unasubizamo action zira na vete kuri Ruvumba n'unasubira action y'igitego ubonako iriya kuruwari umwe ngewe ndi Zerfan niba ashaze guturna naturna ariko nkashira umukinyi mu mwanya we yarafite haji ni yarafite uyo mukinyi nabonye wa ma impression nziza uyu musudane mushyashya ibumoso mukadam umwe yashira umukinyi mu mwanya we yarafite Yusef yan aho kugira ngo ajye kubrikora yani gufata umukinyi mu mwanya kuko nabonaga Ruvumbo akenshi ni Ruvumbo ugomba kugaruka hagati kuko za automatisme zo gukina muri kuru ari umugore ni Kalisa uri Mediane ni nuze uri Mediane ariko nanone wibuke ko ari abakinyi babiri bamagaje muri riya kuruware bari bugore cyane ganijuru wese nico urabona Ruvumbo mushize kuri foil ye amushize hajya kuri côté gauche kandi ariko arakina 4-3-3 sivyo
iyo mutakaje balon bisaba iki bisaba ko uza gufasha uganije mu defense est-ce que ruvumbuye bikora kangahe muri match niho rero iyo ntuze yo croix ubuje mu defense ragira ibibazo byinshi oya icyo ruvumbuye gukora arayikwepa amaze kwikwepa none ikipe ntumva ko ikipe arayikwepa kazamo hagati ubwo okexpozaganije kuko hagati ni afisa automatisme ziwe ziri hagi nyuma y'abataka umuzanye ro pembeni nuko uvuge ko ubwa mbere muri liste de base umwentraîneur niho yabanje kwicangira nyo nyobwiwe ahandi yafite ikibazo sidik kuko igenda y'Imana we yari yasimbuye Majari ufite ikibazo cy'imvune birumvika nta kibazo gihari ahandi hano yena gize ikibazo uyu wari umukino wa kane umukino wa kane mwapere ukurikirana ni ya Pere FC na Rayon Sports mu Super Cup mwapere première journée ni Rayon Sports na Gasogi mwapere deuxième journée ni Rayon Sports na Gorilla mwapere troisième journée ni Rayon Sports na Magaju mwapere sinzi niba ndi kwibeshya yego ariko muri 4 matches zikurikirana mwapere hariya kameme yego mutoza ni mushya na groupe presque yarahindutse kandi groupe yarabaye améliorer en termes de qualité ni groupe yivuguruye ubona harimo bakinyi benshi kwara ko nimo turi kureba fast 11 ni turi abakinyi bari babasimbura barimo hari ni muri axe central zasanga mitima ni Sole Mogo iburyo ni Majaliwa wa gatatu muri récupération sawa ni Yusefu udahari sibyo ni Bahaji badahari donc ubone ko kameme Yesporo effectif. Effectif yuko yakutuna yewe ni bonne yasimbuye Adolphe c'est bien. En tout cas hari travail ni ubuyobozi bwa Rayon Sports bwakoze mu kongera effectif par rapport mu kwishize. Ariko ikintu nyina kwibaza kiri simple muri 4 matchs amaze kubona 11 babanza ni byiza ariko se muri bakina gute mu style. Jukoma Mmm. Barakina gute muri. Kwa kufuta bakinyi beza n'uburyo gw'imikinisho z'aruka ubundi. Umuvuno ni uwuhe? Ngiye mfite ikibazo kuri Rayon Sports kuva iyo match ya APR kumanuka kugeza ejo bundi kuri kumagaju. Rayon Sports isa nkaho abakinyi babo ashaka kufa baterura umupira bawuranse. Ni guterura umupira bawo. Kenshi iyo uteruye umupira muri football ngiye mbona franchement parambo mu umupira 70% wawe utakaje. Ko bimeze. Tandis que adversaire we uko namubonaga yari je direct mais aho akeneye possession umpira kawugumana ça c'est deux les sports kumva ko ifite ama individualité ntabwo abantu ntabwo umuntu yagombye gukina wenyine ngo rimwe aradribla ni les sports umukinyi umwe arumva ko afite ubushobozi bwo guhagarara hagati y'abakinyi adversaire bane umpira rawutakaza qu'est-ce qu'ils ont fait les amagaju nuko kare siri nombre aho umupira uri hose umupira uri hose abakinyo magaju bagomba kuba benshi par rapport aba Rayon Sports yego oh nkakeka ko mu muvuno mwiza nkeka ko umutoza yagombye gutekereza ahari umupira ahubwo abakinyo benshi ba Rayon Sports kugira ngo no kusohora bawusohore no kugumana bawugumane si tutafero contraire ahubwo aho umupira uri abakinyo Rayon Sports ni baki sawa ikindi nanone nawe umupira waboneka bakihutira kuwuterura kuwujugunya kuwuterura bawujugunya imbere sijwe ni kokotero nti nukuvuga ko nta solution ubufitiye nta kandi solution zagombye kuba mwegeranye mukinana kwese kwakinyeri boso riboso zarebe aba ispanyola kunda torotoro yani nguko turi bane kandi hagati sibyo uyu abyerekanye nubwo ngo uko uri hagati kugira ngo mubashe kumwima umupira sidiki nuko baro uyu nguye yifite yegera uyu nguyu baro yazanka kugira gutya nibwo mubara nawo mugumye muri static wa wundi araza kuri kipera baro tri facilement kuri Rayon Sports ngo niba abakinyi babiri bari kumwe muri batandatu bamagaju batanu bamagaju ndese umupira uragenda byanga bikunda ibyo bintu babikoze ishuro nyinshi urabibona kuri match ya Gorilla urabibona kuri match ya APR premier mi-temps urabibona simbizi mbona yishukwa na biriya bitatu yatsinze ape ariko les autres matchs mbona zishatu sinzi ndabona nta conviction e remplacement ze zibari nyinshi birumvikana n'abakinyi batanu diku binjira mwena navuga ko côté positif yatekereje neza kuzana presence ya
ya Prince nabona ko Prince yarakenewe kwako ni imipira yagomba kuba ni muri box kandi muri box nta muntu waruhari grosso modo ndimo ndareye umuvuno wa Zerifani ntabwo ntabwo ubona biri bitanga bitanga ibitego byinshi niyo mpamvu ubona defensivement rimwe na rimwe ari vulnerable defense usanga iri expose kwako a force désiré ko mutabona ballon umupira uhitugaruka mu gice cyanyu ba defensive barahangayika ndiye cyane birumvikana Brazil niki ni mikino ntago ari mushya none ahayo mikino 8 mikino 9 bye navuga ko bize amaze gufunga imikino 10 kuki yo mayonnaise ubone irimo iratinda kuza kuri Zerifani malgré tuvuga ko afite abakinnyi beza abakinnyi beza arabafise pe ariko ugiye kuraba ukuntu atoza ugiye kuraba ukuntu akina kugeza uno munsi uwo kwibaza n'imbara amenya ko afise 11 biwe kuko ni arahindagura cyane pe twarana mu waje ati kuhindagura ati nzokomeza mpindagura nivyo afise ntuze ya raison yiwe yavansa ariko nkubu unya equipe game abakinyi bagomba baje muri Treve mu equipe nationale ushaka manota abakinyi bahindagurira iki kubeka udafata 11 bawe ba mbere ukabakinisha ko uzi atayindi match wimirije mu minsi 15 y'imbere Europe uri kurabaha no guha umwanya abandi ngo bakine cyangwa no gusuzugura ikipe ngo bamukine nta ubizi kuko waruha utaruhari numwe waruzwi ni majari wa wenyene Didier yaje asimbura Serumo amaze imisi ari muri Meforo ariko niho bari bari bose sibyo ikindi amarse nk'umutoza yatubwiye tutabona kenshi twebwe yavuze ati Rayon Sport naravye ama video yayo ivyikina ni vyabindi kuva ku match ya mbere gushika no munsi imipira cha kuri ruvumbu akalimanta yoherereza imipira kwa Ogera ufasha abo bantu babiri ukabashira ko bakinye ati Rayon Sport ntikina ati twegwe rero tumaze kufata tukazibira kwa ruvumbu na Ogera twakoresha ama contre attaque kubera dufise n'abakinye bihuta bakina batoya kandi yaronse ama ukazi burya n'irya ukazi batsinze ntabwo ariyo yari ya mbere ariyo ukazi baronse iri neto bwa mbere barayinanirwa kandi ikindi rero je na mbona muri Rayon Sport narabonye nk'amanu ku munsi weje ngira nuko atamenyereye gukirana na Kalisa mugo muri atanemeza ko ari kumwe kubera bakinana na Majari wa nabona bakina neza gusumba byo nabonye akinejo ndabona ko meme physiquement equipe itaraba top kuko ugiye kuraba nko mu deuxième mi-temps mu minota 15 ya nyuma urabona ko abakinyi bamagaju babirukankana kandi ukabona yuko bo mwingo match ntigitangira niki yabigaragaje warabonye sinzi ko wabonye contre attaque yo ku musegonde wa nyuma w'urukino numvuga ko Rayon Sport yahatoye imana kugira ntitsindwe cyangwa gitego kandi contre attaque hanyuma muri defense sinzi nimba kubera imipira iva inyuma bagaterura bagacisha hejuru y'abamiliye doteri ugasanga imipira nta fluidity hari niho ariko barakina biratera ikibazo cyane kubera muri umupira iyo ufata umupira ukadegaja ugaca hejuru y'abakinyi ugaruka iwawe directement ubutanze cyane nibaza rero ko Zerifani akwiye kugira aba defenseur bakagira confiance yo gukirana n'abamiliye doteri babo nibaze badegaje imipira bicisha bafata imipira baransa kwa Ogera cyane kwa baransa ku indi kote ariko bakine hagati kuko iyo bakinye bose bahari hagati Rayon Sport ifise abakinyi beza simbona igituma rero baransa imipira sinzi ko ba defenseur baba bafise intuze ya babashaka kwiproteja kugira umupira ntubagaruke kuvuba ariko niko bica bigenda kubera ubutakaje mbona rero yuko ndafatiye kuri match y'ejo aracari byinshi byo gukosora muri Rayon Sport aracari byinshi kuko amagajo ni ekipe ntoya tugiye kuraba aho yimirije ma ekipe igiye gukina muri Coupe de la CAF tukaraba ekipe bazokina ndize na ntashidikanya uko zifise nivo isumba ya magaju cyane nituma rero gukosora hakiri kare birakenewe kandi ikintu rero mbona kiteye impungenge Rayon Sport irafise abakinyi bashika nka batanu ngira bazoja muri ekipe nationale kandi bashaka kuba batangira mu kibuga burya muri Treve hari ibintu byinshi bitakara mu bakinyi iyo bagaruka muri equipe nationale iyo bavuye muri equipe nationale bagarutse hari igihe bagenda ntibakine bagenda bagakina bakagaruka bananiwe n'amavoyage n'ibiki ugasanga biyagize impact kuri equipe
niyo mpungenye ofise no kurizo no kurizo match za CAF cyane Rio Sport yaje kwishyura igitego cya Prince ku mupira yarahirijwe n'umusore witwa Ogera Prince wari winjiye masimbura ko hafi ku munota 87 Rio Sport itana inota rimwe mu kuri byashobokaga ko no muri umukino agomba kubona n'amanota 3 yaje gutsinda igitego cya kabiri sinzi niba yiva afite image y'icyo gitego umusifuzi wo ku ruhande aza kuvuga ko abayimo kurarira sinzi twifashije wenda nk'amashusho niba bigaragara neza Jado turebe haba habayimo kwibeshya ku musifuzi abayimo offside kungurana gato ibitekerezo ese ubundi ngiyewe havuye muri zira message twabonye za Ogera iyo nkoze appel de bar hagarika honga baro yagiye hano ibumoso right yego umuvandimwe Charles Bare sije jado aka kanya Charles Bare ari offside no let's say no nuko Prince ari umuroroje katuvuge ko Prince ari umuroroje yega yirimo eh ayirimo ariko byanga na kibazo ushaka kubaza ngewe tout simplement nuko itegeko itegeko reka turebe anga itegeko rirareba Prince ya offside cyangwa cyangwa umusifuzi ariko yasimfuye Prince yasifuye uyu nguyu wa uyu wa bayise baherize oya oya tout simplement reka turebe action reka turebe action turebe ahita aranzimira arazamura rya kugera hangaha kugera hangaha aha reka kuri imijambo rimwe urumva bare nta offside arimo Prince ayirimo reka dukomeze playing out baro rero ndashaka bari kuyitsobi no bagira yo mahirwe baro none yirekure ibanze igere ku muntu hanyuma umubwire garukira aho yahise azamura ubu akakanya bare yageze kuri Charles Bare yayikina kuri Charles Bare ko Prince nti yamugezeho abuzwa n'ikize kubera na offside arimo na offside arimo na offside arimo byo Desire urumva kugizaho n'iyo mbona ariko nasubiza inyuma gatoya no Charles Bare wundi ntabwo yari offside Charles Bare akisitangira ntago ari offside icyo twacyumvikana sibyo hari ubwo bimureba nuko bari kubwiza impamvu umukino urakomeza kubera ko bari bawuhaye okay sibyo umukino urakomeza akakanya ndabona noneho Prince ntago ari kuri offside komeza turebeze rekura kiri gitego yari yazamuye ariko aha naho yari yazamuye uretse gatoya rero kuri Charles Bare nokuvuga Charles Bare igihe rero Charles Bare yarekuriye umupira aho ha Prince ntabwo yari yoroje urumva igihe Charles Bare yarekuye umupira aho ha Prince Prince ntiyari muri offside Prince yarari muri offside nta yararimo oh yeah ariko Charles Bare we yari Charles Bare niba tarari muri offside Charles Bare nagari action agakomeza gakina action ni mukadamu wawekiwe ninde ni mukadamu yarekuye mukadamu kurikurira Charles Bare balo Charles Bare ntagari muri offside no kuvuga ngo ikintu kiri mahanga hano kureba ngo Charles Bare iriya passe ya nyuma nicyo wareba yahaye Prince Prince yararuje yayimuhaye Prince ari inyuma ye cyangwa Prince ari imbere nicyo kureba yayimuhaye Prince yarabinyoshubizemo kuri iyo mashusho Prince yarakiri inyuma ye niba arakiri inyuma rero na ya offside ye yayise uyu umusifuzi ku ruhande yasifuye Charles Bare agifatira ni ikosa rero ko Charles Bare nagaruje niko we niko yabijije ni igitego yazamuye Charles Bare ataranatanga iriya pass ni igitego ni ndo musifuze ajya ni Farage urase wa muhungu wo ku ruhande umu assist kuko ni we wasifuye tabara ni cyane cyuyu ngo umu assist sindi bana mugumane igitego cyari mu minota y'inyongera uyu mugumane atwimye igitego umusifuzi habaho kumirwa ku ruhande rwa Rayon Sport uyu yatwibye igitego urumva uyu mugumane Charles Bare kiri kumbwiye ngo Charles Bare ari offside niwe nge kuko rekurira Charles Bare hano ari offside yahise azamura no kuvuga ngo niba wahaye umupira Charles Bare atari offside Charles Bare akaba atari muri offside Prince nashaka yibemo byumvikana igisigaye no kureba ngo Charles Bare igihe ari buze gutanga umupira araba yakuye Prince muri offside kuko niba yawutangiye imbere ye offside yabaye cyangwa reba YouTube aha ngaha Prince ari imbere ya Charles Bare cyangwa ari inyuma ya Charles Bare biragaragara no reba position reba position umusifuzi watwibye ngaho muri oya kuvuze ko yibye sho kwibeshya ahubwo se ko yazamuye mbere na cyutari yawe yazamuye asifuye ewe uriya musifuzi w'igitambara hariya ari inyuma yabo bose niyo mpamvu atanabirebye
wibwe hano yoo cyane uriya musifuzi igitambara yagombye kuba ari kuri linye ya Charles Barry ega uri kuri arabirinye ariko we yazamuye kare gose yazamuye kare Charles akibona iri ya pass yibeshye rero hari aho kuvuga gutyo vuga gutyo ko ntabwo yavugije ngaha yavugije hari yagi gitambara iri ya Barry kigera kuri Charles Barry yayibye urebe rero ho muri action nibyo reba yahise azamura yibye mugu bigaragara ko we kuri we a considera cyangwa abona yuko yitwa Charles Barry cyari gitego yari yarariye imbere y'uko ari we yasifuye niwe yasifuye sifuye Charles none se reka turebe niwe yasifuye yarari offside se buriye biragoye ko hano twabije bigoye si cyo nurireba oya reka turimusubize inyuma kuri depart action ubu hano wabyemeza ngaho ndebe none se urese umuntu ufashe prince none urese umuntu ufashe prince nibyo ariko usho gusanga wabyemeza ijana ku ijana rado niyo mpamvu n'imirongo bagaca reka nkubwire sibyo reka nkubwire bagaca n'imirongo reba deja reka nkubwire muri offside iri moderne nabyo kuba bavuga ko prince ari muri ntuza ari muri offside biri debatable nabyo kubera ikirenge cyura mu defense Diri iriye faraje uri hari yamaze kubasiga bose ni ubiriye wiciye murungu yamaze kubasiga bose yagombye kuba ari kuri linye kugira ngo afate neza icyemezo yabari yababiri bari kubyigana uriya mu myugariro ndetse na prince iyaza ko ari kuri linye bari abiri bari kubyigana nabwo yari kubona ko Charles Barry yabonye uruje akuseri gukomeza faraje mugumana oya ntago cyanzwe rero yaba mu Rwanda hamaze gushika vare na vya vara hanga ariko ibisa vare ngi none she none ntabitego bahora bemeza vare yewe niyo mpamvu ni reserve hano nibyo urabibona usifuzi bashaka kugira Charles Barry ni yarari muri offside bazana imirongo sanga wenda igice kimwe kiri muri offside ikitego kucyanga ku minota nyingiye ugomba kuburi sirese nta kubahatisha ndebere iri ya foto iyi n'ubusanzwe bisire bisere ko na offside buretse sidi ndebere iyo foto aho ngaho urumva turebe ikirenge sibyo ikirenge ibirenge byombi bya prince urumva n'ikirenge cy'umudefanseri w'amagaju aho kiri ngikiriya n'amasogisi yake y'umuhondo sibyo ni iki kirenge kiri imbere n'icyo w'amagaju urakoze thank you so much urumva reka turebe niyo ururu unarebe noneho ubwo ubwayo uburyiri na grave noneho ahubwo itegeko rishya rya offside urumva turebe itegeko rishyashya burere na vibe stade mu nibintu byagaritswe faraje ratwishe katurebe noneho ni yuro itegeko rishyashya urumva iva dufashe baze turebe rero bashe biri nayawe shehere bitegeko rishya dukomeze tugende ndebe ruriya muntu none barimo bavuga bambere hari utari offside wamundebeye uzimpamva muhora ko atari offside ikirenge cy'inyuma cye si n'ikimbere ikirenge cy'inyuma cye kiri covered n'uriya mudefense cy'inyuma s'il vous plaît kuko urabibona ko uriya muntu ikirenge cy'imbere rwose ntawe gihure n'icyo mudefense ariko ape n'ikirenge kimwe cy'umudefense gikavarinze ikirenge cye uriya muntu ari onside na offside irimo yego nkaswe noneho umuntu ibirenge bye bibiri byose biri covered no mu defense jado iki gisobanuro ugize neza kugita thank you iri ni itegeko ricyashya yes rireba na faraje tujye noneho kwishusho ariko faraje ntiyasifiye prince nacyo thank you so much aha sawa none tujye kubita noneho turebe bare noneho turebe bare reka tuvuge ko n'umutwe wa bare wari uri imbere reka turebe noneho dusubiza inyuma kuri image turebe bare urumva turebe bare aha ubu koko tuvugishije ukuri uciye ubu Charles Barry ntari imbere desire
aho ikintu kiri imbere ni igicucucu cha Charles Bad bakumbere net bakume maze bare bare ari inyuma ya Prince bare ari inyuma ya Prince no bare bare ari inyuma ari inyuma y'ibirenge byuri bare ari inyuma ya Prince Faraj yari afite amasegonda igice cy'isegonda ngo afate icyemezo icyo cyemezo yafashe kibi byongereho cyatumye Rayon Sports itabona amanota 2-3 nicyo kibi cy'akazi kabo ndabeshye ariko ngiye urumva sisite buretse gatoya reka twirengagize uramo defense rufashe Prince urumva tuze kuri aba bandi batatu b'amagaju bari kumwe na bare urumva ubwo bwo bamaze kumukavari jado reka aba batatu deja uretse uriye kuko uriye ari imbere yabo aba batatu deja ubwo bwo bamukavari ibyemezo by'umusifuzi akenshi na kenshi ngiye ndeba champ de vision jado abandi bagira imirongo ngende cyo ngabara barumbwiye ntagarike se barumbwiye umva ko kanu ntagarike se imirongo icyeme this time noneho nta nicyo wabeshye ni kamera iri muri yangre noneho reka mbwire ubundi hari cyo bitwaza ngi yangre ngo ya kamera this time ni kamera iri muri yangre noneho hari ikintu gifasha umusifuzi gufata ibyemezo bakubwira ko champ de vision banitaje mu kinyoranda ngo biri kuza neza champ de vision yani champ visuel ahanari ahana hagaze neza urabona weyamaze ko weyabarenza birari imbere buriye ku imbere kwe bimwe biratuma afata icyemezo kitari cyo no kuvuga ngo uyu mudefenseri w'amagaju uyu w'inyuma gifashe Prince Sidik yakavarinze offside abakinnyi bose bari arbitre Sidik Sidik we narwa nareba ni bose yabakavarinze urumva hari ahana hagaze uri arbitre uriya iyo subira inyuma akazanye nkuwegera iriya nyuguti gatoya agati iyo nyuguti ya score hari hari umuhondo agagara hari ariko yabibonye noneho urumva nikureba abasifuzi rero urabona apana mu murongo wa score iyo hagarara hari hari umuhondo urabona umusifuzi ari kwibona kuri Charles Bale nta kibazo afite so ni kumuko rero azi nabi byamuteye gufata icyemezo kitari cyo byatumye afata icyo cyemezo ni très sensible gipenaliza ekipe bakubwiye ko muri football icyemezo kiri cyo ni kimwe mu itegeko rishya yaba byashoboka kati yaba byashoboka ngo ziriya image afate igice cy'iyi image kuko kimeze gituzuye screen ayegeranyaho ni itegeko uko rimeze ni abikora ari bibiri uhita ubibona ko nta offside rwose yabyohereza yemeri abongera bahugura rega offside ya none ntago ureba umutwe ntago ureba ikire ntago ureba igihimba ntago ureba amaboko ntago ureba iki reba ikirenge reba ikirenge urumva ni iki kirenge cya bare cyaba kiri imbere y'icy'umudefenseri uriya mudefenseri kirenge cye kimwe cyakavarinze uku kuguru kw'inyuma kwa bare zero offside ndabona nibitekerezo biri imitije cyane bamwe bati ni offside abandi bati thank you so much thank you so much uzi gufotora na fotora aka kantu oya naho urebe rwose kan fotora inkoze imiri uzi gufotora na fotore urebe sibyo doko ikirenge ndebera nk'uyu muntu cede oya ira foto tweretse yo biri clear byo biragaragara kandi igihari kuri Charles kuri Faraji Faraji we yasifuye Charles Bari ni nda impamvu ni ntabwo yigeze sifura mwa bonye action ya Saruma nakunze cyane kuri action Saruma basa nk'abakinyi ba Rayon Sports bagiye kumwegera avuga ati no ngeke icyemezo mfata ni cyuriya kuko Saruma nta nubwo abyegere ni binamureba hano oya ntabwo bari nk'aho ndi bafukoze vare muntu eh bya bindi bya vare muntu Saruma yiriya mpaye Rayon Sports ntabwo bindeba nuriya nagendeyeho sawa kabisa sawa so ubwo rero Faraji icyo cyemezo yafashe amanota make kuri Faraji nicyo cyemezo yafashe cyo ku ruhande wita ku isukari y'abantu amanota make kuri Faraji atatu ya Rayon Sports atatu yarabaze byabirangiye agata akazi keza kuri Saruma kuko yubashye mugenzi we nkundi kagomba ni Saruma meshi amanota make kuri Faraji Faraji nuko nguko igitego rero kiza kwangwa mukino ni igitego kimwe ku kindi navuga ngo ni morale ikomeye cyane kuri ku magaju amagaju rero ku mutoza wa Rayon Sports we ati shoko abakinyi banje hari ibindi barimo baratekereza reka twumve nyamara nawe areme nawe banza ari ibindi ari gutekereza aremera yuko bitarimo biragenda neza kuri ngo bariko agiye kubishakira igisubizo first of all I'm not happy for the result we must win in this match we have make a good match in the second half I speak in the second half This is a problem we must amukuri ntago nishimye ko twakinye
mu gice cya kabiri twakinye neza ni ikibazo turimo turahura nacyo n'ubushize ku mukino wa gorira twagize igice cya mbere kibi n'ubu twagize igice cya mbere kibi tugira igice cya kabiri cyiza twabonye mu buryo bwinshi nubwo twatsinzemo igitego kimwe sinzi ikibazo wenda bakinyi banje mu mutwe barimo baratekereza umukino wa Confederation Cup ariko turaza kwicara turabishakira umuti turebe igisubizo ikipe yacu kineye ngo yongere igaruke mu bihe byiza necessary to make our club in the earth and to make a good work. Ikapishura buri minota 3 yari amanota yashobokaga ku ikipe y'Amagaju. Bere na mbere umuntu yakwibaza ni nota wishimiye kuba uri kwiye ku ikipe ya Lyon Sport cyangwa ntago wishimiye wenda ramaze kubara amanota 3 coach. Bon, sinaba ko nishimiye mbwa cyangwa nishimiye mbwa sinishimiye ko amanota ari kuyaronka. Nari mfite uburyo bwo kuyaronka ko atakije uretse na kije gitego kimwe twahushije ibitego byari bibazo. Cyo kimwe bimbabaje gato kubera ko mugabo nuvuga ko gukuri nota ari mu Kigali twavinya amagabe si ibintu bibi. Ku makipe atatu y'amateka akomeye Mukura, Etincelles, Lyon Sport na makipe akomeye muri kino gihugu amanota 5-9 yashobokaga wishimiye uko abasore bawe wenda mugiye muri kano karuhuko mpuzamahanga bahagaze umuntu yanibaza ku Magaju ari igihe amakipe azamutse abafite ibibazo bitandukanye abantu bavuga bati wenda ntabwo zizabasha kurusyaho arashize igihe kinini mumeze neza ku buryo n'amanota bavuga ko mwayabonye muri Amerika cyangwa uravuga uti n'ibindi birashoboka cyangwa wenda uravuga uti nagakwiye kubona nabonye menshi kurushaho mbona ibaza ko giye ntugusha ko tumerita cyangwa tumerita mwe mwabonye uramenye ko mwabonye match muramaze kubona match zacu mugabo tureke kugendera ku mazina y'ama equipe tugende kuri prestation muri terrain tugende ku mazina y'ama equipe tugende kuri prestation je ndabona ko equipe zose ziranganya ahubwo ni chance gusa zisumbana nabyo kuvuga ngo ni Rayon Sport cyangwa indi equipe zose zaza kuyitsinda witeguye neza ushaka kuyitsinda equipe yose mugabo tureke kugendera ku mazina ngo ni Rayon Sport cyangwa indi equipe imeze gute ijyambere me bansabye guhaga gutsinda Rayon Sport none ntensinze yari muri mise bagwanye uganza yisindira Nyamagabe hanyuma icya kabiri ni ku maintenir equipe premier division twarubatse equipe tudatendura cyane tudafite ata press dukurikirana abantu benshi bazi ko amaradio uvuga amazina mugatu twibwe twagerageje kuraba ekipi ya kibuziki tuzana abakimemeze gute nubwo iyi ekipi twa dufite twagumije abakinyi 8 gusa abandi bose ni bashe mugabo nibaza ko bari ko baramenyera twa kandi twagize precision nto cyane je ino no yita ko ari precision nibaza ko rero akaruka zo dufasha kugira ngo dutegure match zikurikira kya turonka amanota 3-3 je nuvuga ko ejo napanze 90% byareshije kora ko nararavye video za Rayon Sport nararavye ekipa Rayon Sport ngene kina nabaye ko bakina ibintu bimwe bakina ku muntu umwe twa ugera kumusha kugira hagati deux passes bakanansa imipira ari cyo nakoze nafunza amakuruwar hanyuma ndafunga no hagati imipira ntiyabonetse niyo tugo twana nabonera abadumi cyayima ntam prepare ma contre attaque kandi twayaronse twabonye ama occasion zine za contre attaque twari kuzitsinda niba ntwabe realiste rero nibaza ko ugize analyse nziza ushobora kugira analyse nziza ukaresisa mugabo uvuga ko abakinyi banje ibyo twateguye twabikoze mu kibuga ni chance yabuze gusa gato nasore je sindi umukomiseri wa match ni mutoza ibyo mutoza yavuze biramwangaje ni byangaje je coach inshuro ya nyuma Mars uheruka muri champion yo mu Rwanda niba ntibeshye ni Musanze ofe mu ikipe ya Musanze bitameze neza yewe no mu president ngo ngize chance yo kongera kukubona muri champion ngikubaze mu president ikipe avuga ko ibintu ngo watozaga nawe yabonaga wabitoza uruhande rwo byakiriye gute icyo gihe president wa Musanze yavuze ko ibintu abona watozaga nawe yari kubitoza umwese arafite ahageza hari umuntu yize premiere undi yiga secondaire undi yiga university ngira masters undi agira PhD umwese afite ahageza kumukureba wa urumva ageza nka yego sindabizi mujije wowe nyene urakoze coach umumenyereza w'umurundi Amarse Niyonzima Niyongabo wa muhamanota ngai kuri uyu mugoroba jado muri kuva mu ntangiro z'iseza afite 150% oya harimo 50% abayabitse kipira kinyi ibintu bigaragara ati uzija gukina na Lyon Sport ikipe ivuye mu kicuro cy'akabiri n'ugwahagarika ugera ikipe ivuye mu kicuro cy'akabiri iyi ekipe irimo irakina iyi ekipe yaraje
mukuru yayihaye indaro dore ko ari huisiga yitoreza nagira nibiki niyo ya mbere yahagamye ndabeshye cyane nakubitwa ibitego byiza burakeye marine ivuye gutwara ntuza etensere etensere ivuye gutsindwa na marine kuranati savings cup iraza iti turikirabira namagaju nibwo bakizamuka tubigishe premier division na nubu ubanza badashaka kureba inzira yihuye Rayon Sport iraje na ekipi ifite path iri positive kuva ku gutwara Super Coupe kuzamuka kugera kuri iyi match kugutsinda gasogi kuzamuka doko ni n'umukino bwa Rayon Sport yagombaga kugaruka kuri winning ways kugaruka ku Faraje na byemeye urumva Faraje mafaraje niwe wabyanse tuvugishije ukuri Faraje tugoreye amakosa urumva Faraje umutoza aratutswe abakinnyi baragabwe abafana bararakaye ariko franchement parla mu mategeko nyayo ngenderwaho ya none ya offside nta nimwe muri barakinnyi barori ngendebye ndebye aka video none Faraji yarahagaze nabi yarahagaze ma Faraji yari ndi aho rero kubasifuzi bo ku ruhande iyo uhagaze nabi ikemezo cyawe kibamitije kiba nabi nacyo kiba kinakomeye kuri arbitre iyo imbere yabo ikemezo nka kiriya rero mu murizo w'umukino nk'ubu murabwira she nabaze mbwira she urumva urabyiboneye ubu ngubu uyu mutozo wari watsinze amagaju ibitego biri kuri kimwe paraporo ya sanction y'amagaju yabanjwe igitego urumva kizabone n'umukini wo kuri substitution wari wakoze rotation uramushinja iki muri ramparasima yari irwanyeho urumva yewe ikintu mbona kibazo bijya gusa n'indyana nka penalty ya Salma yanze guha zumbu iri ya penalty ya Salma Salma neza cyangwa kimizo Salma yafashe cyo kwanga penalty ya Ruvumbu nicyo ijana ku ijana bura ntabwo ari Salma Ruvumbu yarakuye n'umuhondo ahubwo nicyo kibazo niba musubiye muri action yaramwigiriye nkuko nkwegereye gutya Shana vizyo nabireba neza ariko ibintu Faraje akoreye Rayon Sport n'amakosa nivuze neza ko utahagaze neza mu murizo w'umukino muri aredoje ndi gute wifata ukanga igitego utari na suite ibintu n'amakosa eh n'amakosa n'amakosa ariko sinzi niba navuga ati wenda abigambire cyangwa ntabigambire ariko namakosa nyine y'umusivuza hagaze nabi ubundi arbitre assistant juge de touche ikitwa urje nicyo kimugira uwariwe urje urje bacyamaze uko abonye ko Salma ni bwo yahisamo avuga ati mu bubaze mu bubaze n'umuntu witwa Bega urakoze urumva izina n'ubu ritazasibangana mu mateka y'imisifure ya Afrika amanota abiri rero yaraya Urje maîtrise yo gusifura urje niyo yubatse umusifuzi witwa Dodose nabagenzi bamubahira ariko si ubundi si cyaba ashinzwe hariya ubundi ashinzwe siko kazi kaba muri kazi ke hariya abashinzwe gufasha umusifuzi niko gakuru mu kuvuga uretse no gusifura ogera mu mategeko moderne ya football na bare Charles Barre Charles Barre yari covered n'abadefenseri bane bamagaje bose ohafi ese afite icyapa oya nta cyapa faranga by the way presse ari presse Presse na offside arimo. Niyo mpamvu nabonye baruvumba bagiye gutera amahane sibyo ko atari nabyo. Kumbe wenda bari nuko banabibonye wenda simbizi. Oya nabude bina reaction zabo ku ruhande rwabo. Okay hari ya bakini ntago tuvuga ngo abakini twabanye makuru turi makuru ni biki. Ariko ibyago Faraje ahuye nabyo franchement amashusha harara mu expose. Amashusha harara hagije bya ngo bayitwa. Ni make. Rayon Sport yakwiye gutara atatu. Cyane bo nicyo cyemezo yaje gufata cya PNL Rayon Sport takaza amanota abiri ya kabiri atansiyo uko umupira utera imbere ikina cy'abantu bakimenye kandi amanota yayo umupira utera imbere takaza azana izindi ngaruka nyinshi niko banyirabo bawigisha urumva niko nabashobora kubona nibyo namwe musoma kubibona no kubyirebera nubu noneho hakuzi uwitwa uyu mutariyane ninde Corina kuri nawe n'umuntu wita kuri video n'amashusho akanabishushanya ukabibona cyane mu masegonda make ya saa sita ziruzo